Kurya yabigenje ibyo ari byose, ko ntabwo yabicira icyarimwe, ahera kuri umwe. Yarangije hamagara umukobwa we washakiye ahandi, amubwira ko akazi akarangije arire yihanagure. Byagenze ute muri make kugira ngo umuntu wumvishe iyi nkuru? Kubera ntabwo twamenya ko kurya yabigenje ibyo ari byose, ko ntabwo yabicira icyarimwe, ahera kuri umwe. Yarangije hamagara umukobwa we washakiye ahandi, amubwira ko akazi akarangije arire yihanagure azatahashyika akirire. Noneho nahamagara abaturanyi ati: "Ko papa mbwiye atya, ati bimeze bite?" Umuturanyi nahuruza birondo umutekano, shefu umudugudu, ati ko bambwiye batya, twagiye tukareba, bashyitse basanga yaje kwihekura, azimya umuryango, yica abo mu muryango we batatu, nawe ahita yimanika. Ni inkuru ibabaje kandi iteye agahinda. Uri buze kwibaza, aba bantu barabashingura ahantu hamwe cyangwa mu mva zitandukanye, cyangwa barabegeranya, nk'uko duherutse kubibona ubwo duherutse gukora inkuru yo mu Gataraga ivuga yuko umugore yakubise umugabo we ifuni agapfa, nawe yarangiza agahita yimanika mu mugozi. Muti byagenze mute? Rero ni urugendo rutwerekeza Nyagatare kugira ngo tuze kubabwira iyi nkuru, ndetse tuze no kuzakurikirana uburyo aba baturage cyangwa se aba bantu bapfuyemo, dore ko bishwe urw'agashinyaguro. Nyagatare District, mu murenge bita Kiyombe, sector Karambo cell, akagari ka Kagaju village, tariki 9, ubwo ni mu ijoro rishize. Mbyumve neza, uyu munsi turi tariki 9. Nimbabwira tariki 9, ubwo mwumve ngo ni mu ijoro ryashize, tariki 9 z'ukwa gatandatu 2025, ahagana saa 8:44. Ab'i Kigali niba bavuga nine simbizi, ariko ngo ni nenye. Hamenyekanye amakuru ko umugabo witwa Bwabuhe Venuste, ni Bwabuhe koko, mbega umugome, wo mu kigero cy'imyaka 65. Mwumve namwe, mwumve ukuntu amahano agwira abantu. Imyaka 65, byumvikana yuko uyu mugabo yari afite abuzukuru ndetse n'abuzukuruza. Yishe abanyamuryango batatu, ari bo umugore we witwa Musabye Mariya Viviane wo mu kigero cy'imyaka 52, umuhungu we wo mu kigero cy'imyaka 19 witwa Maniriho Gilbert, umukobwa we witwa Tuyishimire Jeanne d'Arc wo mu kigero cy'imyaka 12, wigaga mu mashuri cyangwa se wigaga mu mwaka wa kane w'amashuri abanza kuri Groupe Scolaire Nkana. Uyu nawe ikibabaje cyangwa se ariko yasigara n'ubundi, sinjya nibaza ko abantu nk'aba ngaba kubafunga hari gukomeza kurya ku mutungo wa leta nabyo biba ari byiza. Nawe yahise yishyira mu kagozi arimanika. Amakuru atugeraho rero mu ijwi ry'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kiyombe, atubwiye yuko uyu mugabo yari asanzwe abana mu makimbirane n'umuryango we, nk'uko muri buze kubyumva muri background mu kiganiro gitoya tugiranye hafi iminota 5. Agize ati: "Ni umuryango wari usanzwe ubana mu makimbirane, uburyo yabishemo birababaje gusa. Inzego z'umutekano, yaba RIB n'abapolisi n'izindi nzego, ziri gukurikirana kugira ngo zimenye icyateye kuba yakwica aba bantu uko ari batatu, nawe agahita yiyahura. Ntiharamenyekana amakimbirane, uburyo bari basanzwe babanamo mu makimbirane n'ibibazo bari basanzwe bafitanye. Gusa kimwe gihari ni uko ngo bari basanzwe babana mu makimbirane, yaba uyu mugore n'aba bana. Uyu mugabo ngo akimara kwica aba bana uko ari babiri n'umugore we bashakanye w'imyaka 52, ari we witwa Musabye Mariya Vivienne, nawe yahise ahamagara. Mbere y'uko yiyahuye yabanje guhamagara umukobwa we mukuru washatse. Amaze kumuhamagara amubwira ati: 'Akazi nakarangije, akazi nagasoje, ubundi nawe nushaka urire wihanagure.' Arangije ahamagara abaturanyi be, nawe arababwira gutyo ati: 'Akazi nagasoje.' Mu gihe abaturanyi be bazaga guhura baje gutabara, basanze uyu mugabo Bwabuhe Venuste amaze kwishyira mu kagozi, amaze nawe gushyiramo umwuka. Byabereye he rero? Byabereye muri Nyagatare District, Kiyombe sector, Karambo cell. Ibi biratanga iki ku bugome nk'ubu ngubu bukomeje gukorerwa imiryango itandukanye? Minisiteri y'umuryango irasabwa iki mu gihe nk'iki ngiki? Ese amadini n'amatora arasabwa iki kugira ngo yigishe aba bantu? Wasanga nabo bari abakirisitu barabatijwe mu mazi menshi, cyangwa se ku gahanga, cyangwa se ko ari n'abayisilamu. Turabasaba iki? Mu butumwa umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kiyombe abashije gutambutsa kuri Iris Rwanda TV, avuze yuko abantu bakwiye gutangira amakuru ku gihe ndetse bakirinda n'amakimbirane mu ngo zabo. Ibi ngibi ni nk'inkuru duherutse kumva yabereye i Karongi, aho umugore nawe yishe umugabo we, yarangiza akiyahura, undi mugore nawe yica umugabo we n'ubundi mu karere ka Rulindo, amuteye ibyuma bitatu, kimwe mu ijosi, ikindi mu mutima, ikindi mu musaya, nawe ahasiga umwuka. Biteye agahinda, biteye umubabaro. Reka dukomeze tubakurikirane iby'iyi nkuru, andi makuru arenzeho arambuye turaza kuyabagezaho mu masaha makeya ari imbere. Kora subscribe, like, share na comment, amakuru yacu akomeze kukugeraho ku gihe. N'iminsi Jean Ngugu kuri Iris Rwanda TV. Hello. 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 Mwiriwe nyakubahwa ES wa Kiyogwe. Muraho. Yego, turi amahoro. Nitwa Jean de Dieu. Amakuru twabonye ngo muri Kiyogwe sector, muri Karambo, Kagaju. Kagaju. Hari umugabo w'imyaka hafi 65 wishe umwana, abana be babiri n'umugore we, nawe arangije ahita yiyahura. Aya makuru yaba ariyo? Nk'ubuyobozi byaba byatewe n'iki? Byatewe na zari. Hello, ndabumva. Byaba byatewe n'iki? Bari basanzwe babana mu makimbirane cyangwa hari ikindi kintu cyaba cyabiteye? Ntabwo bumvikanaga neza. Ubwo se kubica yagiye yica umwe? Kurya bigenje ibyo byose ko ntabwo yabicira icyarimwe, ahera kuri umwe. Yarangije hamagara umukobwa we washakiye ahandi, amubwira ko akazi akarangije arire yihanagure azatahashyika akiri. Kurya bigenje ibyo byose ko ntabwo yabicira icyarimwe, ahera kuri umwe. Yarangije hamagara umukobwa we washakiye ahandi, amubwira ko akazi akarangije arire yihanagure azatahashyika akirira. Noneho nahamagara abaturanyi ati ko papa mbwiye atya, ati bimeze bite? Yego. Umuturanyi nahuruza birondo umutekano, shefu umudugudu ati ko bambwiye batya, twagiye tukareba. Bashyitse basanga umwe yamutemye ari munsi y'inzu, abandi bari mu nzu ku buriri, umugore n'umwana. Arangije nawe ariyahura yishyira umugozi. Ubwo bose hamwe n'abantu batatu? Bane nawe arimo. Bane nawe arimo. Gushyingura biteganyijwe ryari? Ni uyu munsi cyangwa n'ejo hazaza? Haracyari muri RIB nizo zigikora akazi, ntabwo baraduha icyo gukora. Ni ugukomeza kwihangana, ubwo wenda turakomeza tugende tuvana tumenye igihe cyo gushyingura, tuzarebe ko twahagera. Kuri ibi bibazo biri kuvugwa, hari ubutumwa mwahereza abaturage baba babanye mu makimbirane, noneho bikagezaho umuntu afata icyemezo nk'icyo ngicyo cyo kwihekura agasiga umuryango wose awuzimije? Ubutumwa twaha abaturage ni uko bajya batangira amakuru ku gihe, bareba umuryango ufite amakimbirane babahishire bakabigaragaza, kugira ngo ubuyobozi bubaganize bukiri kare. Ikindi kintu ni uko nanone baba bakwiye guhanahana amakuru hagati yabo, bigashobora kuba byatuma ushaka kugira mugenzi we nabi byamenyekana kare, abantu bakabigisha. Birumvikana.